Shalom shalom, ni kuri Nyirabisage TV. Turashimira Imana y'Umwami wacu Yesu Kirisito, turashimira Imana yabanye natwe uyu munsi, ukwezi kwa cyenda, nta kiguzi na kimwe twigeze dutanga kugira ngo Imana iturinde. Rero ndashimira inshuti zanjye, ndashimira abakunzi banjye, abato ndetse n'abakuru, abasaza n'abakecuru, abana batoya mukomeza gukurikirana ibiganiro byacu kuri Nyirabisage TV, mwarakoze cyane. Ikindi rero, uyu munsi turi kumwe n'umutumirwa wacu, muri kumureba, ni umupapa mwiza. Tugiye kumwakira, hanyuma atubwire amazina ye. Narangiza kutubwira amazina ye, dukomezanye, mukomeze tubane natwe, ntimudusige twenyine. Murakoze. Muzehe, uraho neza? Mumeze mute? Tumeze neza. Mumeze neza. Amazina yanyu mwitwa bande? Nitwa Nzabarinda Aniseti. Nzabarinda Aniseti. Twishimiye kubana nawe. Cyane. Nawe wishimiye kubana natwe? Natwe rwose. Nanjye ndishimye kubana nawe. Rero uyu munsi twanezerewe cyane kubana nawe, Imana iguhe umugisha. Ugiye kubwira abakunzi bacu kuri Nyirabisage TV, ubabwire ukuntu Imana yakurinze, ubabwire ibyo Imana yakoze ku buzima bwawe. Imana yagukoreye iki kugira ngo ube ukiriho ukishima kugeza uyu munsi? Bikomeye cyane. Yakoze ibikomeye ibiki, muzehe? Yaranabaye ababisa bangose, umuntu amenera ijisho. Nibyo nshimira Imana cyane cyane. Oh, muri kubibona neza ko muzehe Imana yamurinze. Yahuye n'abantu babi, baramukubita, bamumena ijisho, ariko kubw'imbabazi z'Imana aracyariho, aracyarimo guhumeka. Rero uyu munsi wa none twifuje kubana nawe, kandi watubwiye ko nawe unezerewe. Amen. Rero tugiye kuririmba, kuririmbira Imana. Imana yacu ni nyembabazi. Rwose. Urabizi nako Imana yacu ari nyembabazi. Cyane. Urakijijwe, bimeze bite? Ngaho tubwire. Nari narakijijwe. Ariko Satani iranyobya, ariko nkaba nyiri ku murimo w'Imana. Ariko ubu ngubu waragarutse, uri mu murimo. Naragarutse ku murimo w'Imana rwose. Ubu uri mu murimo w'Imana. Imana ihimbazwe ko wagarutse. Hari ikintu se wabwira n'abandi nabo bari hanze kugira ngo bagaruke, nabo bagarukire Imana? Nabo ni ukuza, abataye bagakurikira Imana, tukaririmbira Imana, tugashimira Imana. Tugashimira Imana. Imana yacu rero iradukunda. Cyane. Idukunda turi mu byaha, ikadukunda turi bazima. Nawe urabyemeza neza ko Imana yagiye kurinda? Rwose. Yarakurinze. Imana yakomeye cyane. Imana rero ubwo yakurinze, muzehe, turifuza kugira ngo tubwire bikeya, mu minota mikeya, ukuntu Imana yakugiriye neza. Ngaho tubwire noneho muri iyi minsi, muri iyi myaka, muri ibi bihe birangiye bitambutse, utubwire ibintu nka bitatu cyangwa bine Imana yakugiriyemo neza, kugira ngo n'abandi baguteze amatwi bakiri iriya kure hirya Cyane. babyumve, nabo bafatikanye natwe kuzamura ishimwe ry'Imana. Ngaho tubwire ibintu nka bitatu cyangwa bine Imana yakugiriyemo neza. Cyane. Ni ibiki Imana yakugiriyemo neza? Imana yangiriye neza. Mbona umufasha. Iyo ngomba kubishimira Imana. Imana yaguha umufasha, Imana ihimbazwe. Oh, ni ibintu byiza byo gushimira Imana. Cyane. Icya kabiri? Icya kabiri, indinda ababisha. N'uwo mugizi wa nawe n'ijisho, nawe ngomba kumusabira. Ariko nkaba nyiriho ku mwuka w'Imana, ndashima Imana cyane. Imana yacu ihimbazwe. Rwose. Imana ishimwe kabisa. Icya gatatu, Imana yakugiriye neza, Yangiriye mufite neza. abana? Abana bifite umwana umwe. Ufite umwana umwe. Muzehe rero mubona ari kuvuga ko Imana yamugiriye neza, ariko hari ikintu gikomeye yavuze. Yavuze ko Imana yamuhaye umufasha. Kandi muri iyi minsi, ubushize narabibabwiye mu kiganiro cyatambutse, ndababwira ngo hari abantu kubona umugore se cyangwa kubona umugabo baba barapfukamye bakabisaba Imana. None muzehe rero, wowe wishimiye ko Imana yaguha umufasha? Cyane. Uramunezererewe umufasha wawe? Rwose ndanezerewe. Urishimye ko kuba mubana? Ndishimye rwose. Nanjye ndishimye. Amen, amen. Uzamutuzanire rero umufasha wawe. Rwose. Uzatuzanire umufasha wawe, nawe atubwire imirimo n'ibitangaza, si byo muzehe? Cyane. Hanyuma se utuye hehe? Ntuye ahantu mu rugo aho naha. Mu rugo nyine aho utaha, tubwire natwe tuzaze kugusura. Kavukire se cyangwa ahomba? Aho uba na kavukire wawe tubwira, Imana yadushoboza tukazagusura, tukakugeraho. Ari inuza ariyo bayita ngo kera kwa Nkuba. Ngo muzehe atuye ahantu hitwa i Rwankuba muri Kwaki, muzehe niho atuye. Ubwo rero abakunzi ba Nyirabisage muzantere inkunga, muzaze rwose tujye gusura muzehe. Murabona ko muzehe aracyarimo neza. Muzehe, kugera iwawe se hari ubwo bigoye? Ni iminota mike cyane. Ni iminota mikeya. Tuzagusura, Imana nidufasha uzabona tuhageze, tugusure tuze kureba umufasha wawe Imana yakugiriye neza ikaba yaramuguhaye. Rero ugiye kuturirimbira, ugiye kubana natwe uhimbaza Imana, uturirimbe indirimbo y'Imana uzi ijya igufasha, ifasha Abanyarwanda, ifasha n'abandi bari hirya no hino. Ngaho turirimbire rero muzehe. Shimira Imana mugabo, shimira Imana mugore, shimira Imana bene data, shimira Imana we. Shimira Imana tuje amagingo Mana Uwiteka Mana, genda imbere Mana mugere inyuma, wambanye ahakomeye Mana Uwiteka, kiza ababisha bangose Mana, Mana Uwiteka ndagushimiye Mana, wambaje n'izina rya Yesu, amen amina. Kigali wajyaga ntiwari uzi kuzavayo, none se kuvuyeyo. Shimira Imana, shimira Imana mugabo, shimira Imana mugore, shimira Imana bene data, shimira Imana, shimira Imana Mana. Haleluya, amen amen amen. No mitwaro yari iremereye Yesu arayirura, wanyogeze ibyaha, wanyogeze ibyaha, wanyogeze ibyaha, unyoze ibirenge byanjye byose, ndanezerwa, warababariye, wanyogeje ibyaha. Amen amen amen. Bamarayika batumwe ku Burahimu w'impuhwe ya Sodomo, Sodomo na Gomora, umva Uwiteka yo, umva Uwiteka yo. Umugore wa Rute niwe wanze kwihana ibinyoma, umugore wa Rute niwe wanze kwihana ibinyoma, yari yatumwe n'Imana umudugudu w'umunini wo mw'isi. Gusanganira Yesu nshuti yacu tukunda, tuzaba twiteguye Yesu nagaruka. Umva Uwiteka yo, umva Uwiteka yo, Yesu we, Yesu utubabarire, uyu munsi rero utufitiye imbabazi, uyu munsi aragukiza, igihe cyakwakwira ariko hari abantu benshi cyane. Yesu we, Yesu tubabarire. Mbese Yesu akubajije ikikuza amaraso ya Yesu we, mbese wagikura he? Mbese Yesu akubajije ikikuza amaraso ya Yesu we, mbese wagikura he? Bamukoreye igiti kibisi, ayowe bamurigitanye no kwa Pilato. Yesu we bamurega ibirego byinshi cyane, Yesu we bamurega ibinyoma byinshi cyane. Petero, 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 uranyihakanye, uranyihakanye, mbese ubundi Petero umoriki, inkoko ntizibika gatatu. Petero uzabunyihakanye gatatu. Baramubirigitanye no kwa Pilato, baramubirigitanye no kwa Pilato, bakubita umugaragu we ukutwi kuragwa, Yesu aragutoragura, Yesu agusubijeho, abagore bararira, abagabo turumirwa, Abagore bararira, abagabo turu. Mugenzi nkunda, reba isaha igeze, reba isaha igeze. Ariko Umwami Yesu wiyemeje, yiyemeje kuzaturokora. Reba izo nkovu za Yesu ziri mu mutwe we, mu mutwe we no mu biganza, mu biganza bye no mu birenge. Ari wowe natwe yaziraga, ye ari wowe natwe yaziraga. Hazabaho imibabaro yo kuguca ugutwi, Umubabaro ni iki utunezereze? Yewe nshuti, Uzagenda ute? Inde wiyane yewe siniyana aba ameze nkawe Yesu we. Kunyerera. Yesu we, uri umugabo ukomeye Mana we. Twambare n'iziga izina rya Yesu, ngo tuzibera mu rugo rwa Yesu. Amena. Ngaho turirimbire na kabose babireba muze. Umugabo Daniel baramwaza. Oya, ikomeye nakomeza atyo. Uzamuye iyo ndirimbo, uri mu ndirimbo zingahe? Ni imwe. Oh, yari- Kuva kera muri kamere yawe, mugabo Daniyeli bari baramwanze, baramwanze bose bajya inama, Bajya inama nawe basenga Imana, bamuhera intare ziratinya, kandi izo ntare kandi zari zishonje, havamo babireba atabagwa bareba, havamo babireba, atabagwa bireba, bose babireba, bose babireba, tugiye bakureba. Kuva kera muri kamere yawe, wahoranye impuhwe n'urukundo, urajyaye k'ejo bitabaye, uragera Imana bose babireba n'isoni, uragera k'ijuru ritabaye, bose babireba, bose babireba, bose babireba, bose babireba, uzashima Imana ntiyakireba, icyo bayo Yawe. ugiye bakureba. Kuva kera muri kamere yawe, Wahoranye n'impuhwe n'urukundo, bose babireba, bose babireba, uzashima Imana icyubahiro cyawe, icyubahiro cyawe, ugiye bakureba. Amena. Mugabo Daniyeli bari baramwanze, Baramwanze maze bajya inama, bajya inama nawe basenga Imana, bamuha intare, intare ziratinya, kandi izo ntare zari zishonje, avamo babireba atabagwa bareba, bose babireba, bose babireba, Yawe. ugiye bakureba.